Abateza amatwi radio Rwanda mwiriwe mugiye gukurikira ikinamico Museke Weya mutegurirwa n'umushinga la Benevolencia. Museke Weya ihita kuri radio Rwanda kwa gatatu no kwa gatanu saa 2:40 z'umugoroba. Ubushize imyitwarire ya Soso yari ikomeje kugira udubi noneho atibuka uko yaraye ku rubaraza rw'ibiro byangira nkugire. Uburwayi bwa Maribori bwo bwari bukomeje kumubera amayobera mu gihe kigingi babyaranye Herikire we yamukekaga amababa. Kibanga we manyobwa yaramufatanye igihanga munegurira ritumuriro watsi yagiye kera kubusa. Ubwo umuryango wambara ubukeye waganiraga ku kibazo cy'umwana yabyaranye na Fidusia se ko nyirandatwa yarabaye nk'uwitambika gahundira cyariho. Reka ntangire mwiyumvire. Nyamara Viki, wowe ushatse mu cyo gikoma urajya ngo papa wazi kuvuga ko twapfushije igikoma ubusa. Nawe ntacyo wanyweye none uriho kumpa amasomo. Nabo nanjye wenda naririndaze. Ubwo se nakubaza impamvu yaguze amandazi none rero urasubiza iki? Cyo nzi nuko ntacyo ari bumbase. Soso rwose ntabwo ndi muri mudu yo kwinezeza. Sha, nayibonye kuva kare kusa n'uwihebye. Basi reka njye kukuzana gitari ubucuranga nabonye igigufasha. Sha, wandetse ariko Soso, n'ukuri nta kintu nshaka pe. Mbese ndumva ameze nk'igishushungwe wumve ko na nijoro ntasinziriye. Sha Viki, komera pe. Soso. Tumvuze inyota nari mfite yo kumenya amateka papa yanyuzemo. Sha, ndimo ndicuza icyatumye nshaka kuyamenya rwose. Muri make sinzi niba ari byiza ko nayamenye cyangwa niba ari bibi. Oh, Sha Viki, ndakumva pe. Gusa njye ntamenya ko atari bibi ko yamenye. Sha Soso, ndumva nacitse intege bikomeye pe. Uzi ko nahise nishyira mu mwanya wa Fiyete n'abandi bana bafite ababyeyi bagize uruhare mu makimbirane ya Muhumura na Bumanzi. Nasanze bafite ibikomere bitaboroheye pe. Viki, ariko umenye ko byibuze wowe papa wawe yabivuyemo ndetse akanahinduka. Soso, rwose ntakubeshye. Njye ndumva ntarabyakira neza ngo numve ko ishusho ya papa nari mfite muri njye yakongera igasubirana. Ese papa Viki, mwari muri mu cyumba? Ibyo mwaganiye byose nabikurikiye. Nitegura kwitabira ubutumire kwambara ubukeye, ariko ndabiretse. Mbohereje n'ubutumwa bugufi mbisegura kuko nsanze ari ngombwa kuganira namwe. Ushatse wagenda ariko papa. Oya, umuryango wanjye ntuza mbere y'ibindi. Niko Viki. Karame papa. Nicyo ubona nakora ngo twongere tubane nka mbere mwana wanjye. Ariko rero papa Viki, wenda muhaye igihe Viki akabanza akabyakira. Njye numva byazatuma mubasha kubiganira neza. Ariko si wowe mbajije Soso. Ahubwo wasanga ari wowe uri gutuma Viki yitwara atya. Ubu ejo nshobora kumva yadukira ibiyobyabwenge nk'uko nawe wabonye ko ari cyo gisubizo cyawe. Papa, ukubwiye Soso nabi byari ngombwa koko? Papa Viki. Niki? Uko biri kose ndi mikuru bihagije ku buryo nzi ibyo nkora. Nguki? Oke. Niba uzi ibyo urimo noneho kuva ubu ngubu mvire mu rugo, ujye kureba ahandi wabikorera ko njye ndabona tudashoboka. Niki papa? Ngo? Ndavuze ngo ihutu ugiye guhambira utwaye ngo ubone ugenda. Utiki papa? Papa, Soso ntahajya. Nguki? Ubwo noneho turareba utegeka ahangaha. Oke. Ubwo nagenda, noneho nanjye ndagenda. Papa Viki. Soso ntahantujya. Kuko uranyirukana ngo njye he. Ko ntawe mfite aho kujya kuko wambabariye. Usange mama wenda we yagushobora. Ubu se mama uva ku mugabo ajya ku wundi niwo munyoherejeho koko. Utiki Soso, ibyo ni ibiki wihereranye utatubwiye? None se Melody, uriya bari abantu bakorera muri atelier yanyu niba ari bukangure Maribori kubera guhonda? Nase Kigiye, wowe urumva nafunga akazi kagahagarara rero? Nafunga ariko. Uretse ko nta n'impungenge kuko icyumba Maribori araramo cyitaruye hano dukorera. Ahubwo da, ariko se saa tatu agisinziriye we, aho ntiyaba yaraye nabi kurushaho? Sha, gitondo nagiye kumara nsanga nyine ari kwa kundi nawe warabimusize, ntacyahindutse pe. Ariko se Melody, ndakumva. Umbwize ukuri ariko? Yego. Kuriya kuntu Maribori ameze wo kumute? Ukwiye kuntu ushaka kuvuga Kigiye. Ariko kuki ushaka kujijisha Melody? Ndikumana. Ngo ndajijisha? Ahubwo se uri kuvuga ibiki Kigiye? Ndavuga biriya bimenyetso Maribori afite. Ibintu by'isereri ni iki? Abimaranye igihe kingana gite se ubundi?
ngaho mbeshye ko nabyo turabibona. Sha, nta kintu mbizeho pe. Uko warabibonye nanjye niko nabibonye. Nyamara. Nyamara iki se? Gusa byageze ninjoro agira umuriro mwinshi nanjye numva ngize ubwoba. Ubwo kumwe nibwo nabereke niba mari burasigira agira umuriro mwinshi. Reka wenda tuze kureba uko abyuka ameze. Nimbona akomeje kuremba ndamujyana kwa muganga bareke ikibazo afite. Nyamara Melody, hari ikintu utari kumbwiza ukuri. Ariko bitabyawe kigi, k'ibyo wambajije nagushubije, ni ikiyumva nakubwiza ukuri. Buriya wowe ntakibonamo? Niba ntakibonamo se, ntabwo ukeka ko muri buriya batwite. Hehe, bakwihora ubwo uratangiye. Ngo ngo iki? Ko utansubije se, Sha Melody, ndabimenye. Ubwo udahakanya nibyo tu. Viki, wasinziriye. Yego kumana. Ese burya ntusinziriye we? Izo ekuteri ufite mu matwi nizo zatuma gutanyumva n'igihe nakomangiye. Cyangwa wakurijemo kurwara Viki, gusubira mu buriri saa yine koko? Bite soso? Ibaze pe. Ngo bite? Bite ahubwo wowe? None se sha uragira ngo nkore iki ko numva nta kuraje. Nahisemo rero guhungira mu buriri bwanjye. Sha Viki, nakubeshye nanjye kuba hano hari umwuka nk'uri muri uru rugo simbikunda rwose. Sha ni ibibazo. Nubwo papa we yanyeretse ko atakinshaka hano, ariko rwose nanjye kuba muri uru rugo rutarimo amahoro ndabona ntawe bitaniye no kuba mu muriro utazima. Ntakundi nyine ni ugushinga iryinyo ku rindi, wenda bizashira twongere duseke. Aha. Sha, ndabizi sindi shyashya, nzi ko hari udufite inyigirira. Gusa Viki, kuva ngihumeka nizera ko imyitwarire idahwitse nzayitsinda. Yego ahubwo soso sha, uzagerageze rwose. Gusa ikibazo mfite muri aka kanya ni siwe kiriho pe. Ese ko mukomeza kunkwepa soso nawe Viki? Aha ngaha mwaje kunyihisha rero? Ariko twiganiraga gusa papa Viki, nta kindi rwose. Ngaho ugiye hari ibyo nshaka kuganiraho na Viki. Papa Viki, ni ukuri ariko ndabinginze nimunyirukane. Muzirikane ko nabwiye yuko nawe mfite aho kujya. Rwose ni mwebwe mfata nka papa wanjye. Ngaho se njyane nabyumvise. Turaza kubisubiramo. Niko se Viki, nta kanya wamba ngo tuganire ko mbona usubirize kuteri mu matwi. Papa, wambabariye ko numva nta mutima mbifitiye koko. Oya Viki, ihangane dore umwanya urawo ufite kandi ntunananiwe kuko uburiri wawe umaze mu mwanya munini. Okay. None reka nanjye ngusabe ikintu niba bitakubangamiye papa. Mbwira rwose icyo nsaba cyose ndagikora Viki. Papa, ndakumva. Ntiwafata urupapuro ukandika ibyo wifuza kumbwira byose ko naza kubisoma nabuze ibitotsi nk'uko byaraye bingendekeye. Nyumvira kandira, ariko Viki, kuki ushaka kumbabaza? Ubu ntubona ko mbabaranye nawe? Ndetse ndababaye binakomeye kubera ko umwana wanjye ushavuye. Erega Viki, uhitinda ku byo hambere ngo wibagirwe ko nahindutse. Niko umwana wawe. Si wanyibwire ko wanyigiyeho ko bahaburi wese? Cyane rwose. Yewe, nuko kubona uri intangarugero ndabyishimira pe. None si ikibazo cyatumye heranwa n'agahinda ni ikihe Viki? Papa, niba utarunabizi, umenye ko kwicara nzi ko wakoze ibibi nka biriya ubwacyo ari ikintu kinyica mu bwonkereka. Oh, Viki mwana wanjye. Igira hano ngufatiye mu gituza cyanjye. Viki. Karame. Nyemerera ngusaba undekera ku gahinda uterwa n'ibyo nakoze, si byo? Ahubwo wowe uzakomeze gukurikiza urugero rwiza wambonanye kuva aho dutangire kubana nyuma yo kuburana. Ariko se Josiane. Karame mukecuru. Mwana wawe. Ugeze ukuri. Ubumenyi bwose ufite wize no guteka. Kubera iki se mukecuru? Niko. Neza neza umuce uragenda ukawugoronzora ukawukaranga. Ngiby'ibirungo ngiby'ibitunguru sinakubwira. Uzi ko ntawarabuka ko ari wa muceri waraye uvuguruye uryoshye kubi. Nicyo se mukecuru? Ewe. Ngaho komeza uryoherwe mubyeyi. Urakoze mwana wawe. Ndabona gasore wagira ngo ntari hano. Mukomeze muganire nta kibazo ndakurikiye. Kandi sinabura kubabwira ko nshimishijwe cyane no kubabona muganira mwishimye. Turishimye. Josiane rwose aranyubaha. Ni umukazana asigaye nishimira. Ni ukuri pe. Reka ahubwo ngusukire Josiane. Ndabona ikirahuri cyawe cyakamye. Mukecuru. Ndakumva mwana wawe. Kugira ngo abandi njye gusukira, uransukira. Ni ukuri murakoze cyane. Bitwaye iki se? Naho ubundi Josiane. Njya mvuga nti nk'ubu wansubiza ubukumi.
nanje najya kwiga guteka. Maze gateka ifiriti y'imyumbati, umva ngayitekera umugabo wanje munyemanzi. Wa gusubiza gukora. Ariko mama nawe urasetsa koko. Cyakoze twatuje po mwambara Josia. Tuyese natukambara ndakangi wa. Ari cyo byo bitwese mu cyose. Ko buri nkumi nyine. Ego za ni nkago. Ntambara amahenura nizi nkurikira mwase zanje. Ipfundiko yewe. Ngo ni nkurikira mwase. Uraseka. Ukeje rwose ni waruherutse kunse. Ariko nigeze kukwitegereza ko uri myate hariya hanze kwibuye. Mbona ntacyo bitwaye da. Ushobora ko hari mwiza ukiranga 10. Bese munyemanzi bankoye inyari tagira ukwisa. Ubonye ubujosia? Oya birigaragaza rwose. Ewe. Bese ushaje nka kakayoga keza batereka. Ngo kamari misa kabari ko karushaho kuryoha. Oh, nuko ruko mwana wa. Nda kuzi kureba. Nakoze mugenzi. Josia. Ndumva inyemereye nafata kakanya. Nkagusaba imbabazi. Yo. Kose nagiye nkwitwaraho nayo minsi ishize ariko pe ubu ngiye kukubera umubyeyi mwiza n'impamo ya Mungu mukecu ndakumva mwana muzi cyo mvuga pe yo gusa nanjye ndagushimiye kandi nanjye nzakubera umukazana mwiza nk'uko byifuza ye ariko se gasoro yumwe namahorora gaso ubwo iyo turucecetse tukaganira ucecetse umva nta kibazo ufite kuko tuje cyane habaye iki mu bintu byose tuvuze nta n'icyagushimishije kirimo mama ndakumva ndakumva nibaza byinshi byinshi kandi kaso nkabura Chantal urangarira abagabo mu muhanda kugeza ubwo umwana wanjye Prince agongwa na moto ikamusigira uwo mugabo bwa urundo ni mugore nyabakiko iki mugore bari barahisemo nyine hari cyo tubona aragahera tongiye ku mugore muri uru rugo gaso ntuzasiba kubona ko wari wari ibeshye ushaka iri ndangare habaje kuzukuru kanje gusa prince cyangwa yararamye areba ikira umuntu w'umubyeyi rero ubwo we na Karima nzira bivugiraga iby'urukundo rwabo umwana barinda bamugo ngo umubyeyi habyaye nyoko wakubyaye ukambera umukazana umbereye naho Chantal araka abagabo nabo buriya Karima nzira azicyarimo yikururira ndasera aho nyambere binaniranye mama namwe nimurekera umurimo kuntera umutwe turavuga ukuri Rita ndakumva ubu ndabonetse twamuvugisha tukareba Kiba ndakumva none inkono warugiye kureba yashirira mukaza kubwirira waretse kabanzi gashye oya humura nta kibazo nongiye mama azahagije kuko nubundi manyobwa zishobora nako azikunda zoroshye cyane eh nubundi koma duvuga birangiza de gatibanga mbaye tugunga kubyo nabiyumviye muvuga zo imara gahinda nakubwira iki manyo waci inkoni zamba kuko kareka kurakara ukaduha kanya tukaganira tukareba ko umwuka mwizagaruka mu rugo rwawe bita wetitaka no kukubona yote no kukumva sen nakugize nkuko tena nindi ko mfite abandi babidi pe umwe nitaga intuti nundi twaranaga mwisuka karara nyodotora nanjye nkagira ngo nibyagwa gite naho yabaga bigendere ariko mana ariko manyobwa mukunzi wakwihaganya n'ukomeza ibintu kuko tukaganira alewe Tiba, kanti yo ntutangira kudana ibyo akadimi gatide umunyu. Ntabwo nakwibagirwa ukuntu waraye uvute. Urumva koko. Tiba, ngiye ngo ndudu cyo. Manya, gerageze ucururuke. Niyo bivugwa nawe, nari kubyumva ko ari icyo ufitiye kuko tudata. Ariko kumva Tiba, gamvuga ngo ndudu cyo. Numvise ati nyidungura idaho, irangiza ifungi idaho amafedi n'ukuri. Kibazo. N'ukuri ndasaba imbabazi pe. Yenda. Ariko Tiba, uwo wakwita gatada dukuko ndibyagutimita. Tubita. Manyo, ndakwinginze binyite wivuye inyuma pe. Abandi nacyo. Hanyuma urebe niba bimbabaza. Manyo, umva rero ngusabye. Abandi byibura tubwira icyo yifuza kugira ngo wemere ibiganiro. Mbo, nimubande mukore nkaho ntahari. Hanyuma murangize ikiganiro naraye mbadogoye murimo munegura. Aha. None se kw'icyo kiganiro cyari cyarangiye. Witaka kongira ndidi. Inyawe afi kiganiro gisotwa na kito n'igisotwa na kadomo. Mbo, dekadombe deke niba mutaka ko mbodo hedeta. Oh, wabugize neza ukabyara. Kuri pe. Okay.
reka nkomere doho mwari mugeze ezo muri kumvuga mbiyumvira tibanga made kuvuga ko nduzuryo icyo ritari kongeraho nuko ngo ntamenyo ngira kandi muzi neza ko ari nyinyo zino ni hari meshere manyo ariko se nk'ibyo urimo kuvuga ni ibiki manyo icyari gukukira nuko we tibanga ari gutangira kudoda ubuhumekeza bw'ibirenge byanjye ubwita ngo ni imyate bihakane ikoze naragenze ndabona koko byihorere bitawareza utiduriya rujyo nta n'amataya rugira ngo nta kibuno ngiye rugenda ugira ngo rurada rugutanga manyo njye ntumbekere rwose ibyo ntabyo twavuze nibyo mwari gukurikiza hano manyo uri muzima cyangwa none subwiwe n'icyo abantu bari kuvuga batabivuze urerekwa cyangwa nuko uvuga tiba ngo narasaze ngo mbona badimo ariko mana yanjye Oke, ni mutaje ni bamubona nanjye tinyika. Icyo nzimwe mutaje. Aya muri gutaje, mukanya mugiye kugira ni tatati. Yui, kafara. Karame. Kuko gashema mugejeje kwa tantu tamunyujije hango muhobere, usukuntu mukumbuye. Josia, umbabarire rwose. Ariko narebye uruzuba, n'ukuntu yaje sinzira mu modoka. Mitamo kumujyana mu rugo ngo aruhuke. Cyakoze ntacyo ntago watekereje nabida. Kuko na hano banza kazi kare kuba gapfuye. Burandari buko munyuraho ntashye mbanze mu hutubizo rwose. Josia. Ndakumva. Imese mishisha. Kusa ndabona nacyo baye pe. Nawe nuko ariko. Maze ndabona warazanye mu misaya twadusase twumweru tubera abagabo. Ni byose. Sinko bibona wowe. Ese ubundi bona hano twaba twicaye tukaganira Josia? Oya, oya gafara. N'amasaha y'akazi ntabwo byaba ari byo. Ahubwo no kubuhaje kundeba nge birantunguye. Ariko nta kidasanzwe. Aha. Umvaga byaba byiza nje kukwirebera. Tukaramukanya nkagwa n'amafaranga y'ishuri ry'umwana. Unzaniye amafaranga y'ishuri rya Gashema? Yego. None wose ubitekereje utera n'igihe umaze waracicitse. Josia. Karame. Harya nari narigeze nkubwira ukuntu ni urakaye uburi mwiza. Aha, umva mbese uratangiye. Erega kuvuga ibiriho ntacyakirimo. Aha. Naho ubundi Josiane. Ndakumva. Uceceka nta bundi bagomba urabizi ko ntakwibagirwa Gashema wanjye. Ahubwo byatewe nuko nyuma yo kwimurwa mu nkambi y'ubugo. Nageze rusanye ndateseka bikomeye. Uwumve ngo byarangoye ariko. Ibyo. Yewe ayo makuru ntabwo nayamenye. Gusanyire nagiye menyera gake gake kuburyo umeze neza rwose. Nkishize noneho. Nange sinakwishimira ko si umwana wanjye abaho nabi nubwo twaba tutakiri kumwe. Nta munyenye rwose ibintu bimeze neza. Wowe gusa komeza umwihanganire kuko ubungiye kwisubiraho. Sinzongera na rimwe kwemera ku mwana wanjye yabura amafaranga y'ishuri. Nuko rwose. Nange ngushimiye ko noneho yemeje kongera ku mbyeyi mwiza ukurikiranira hafi ubuzima bw'umwana we. Ibyo bindekerewe gusa. Kandi rwose sinzagutengwa kuko sinakwibagirwa umubano wacu Josia. Yewe nanjye sinawibagirwa bibaho. Josia. Ndakumva. Aho ujya wibuka ukuntu urukundo rwacu rwari ruryoshye. Gafara. Nta n'isegonda na rimwe ry'ubuzima bwanjye nawe ushobora kwibagirwa. Ndeka sha. Uryo naza kuvangirwa n'abarya abantu nari mfite umwenda w'abanyiramugengeri. Cyangwa se urya mwenda wa banki byatumye ntorongera ngaturugo rwanjye. Josia. Mbana nagukungwa kashe. Ukibagirwa kwisibaho abandi bagabo. Ibyo rero nyine byararangiye bunahinduye ipaji nubatse urugo rushya. None se Josia. Ndakumva. Ko nubundi tutabasha kuganira neza hano uri mu kazi. Nta kuntu uriya naza kugutegereza nkajya kukwereka aho ndi burare. Sha tugasangira wenda tukanatarama twashaka tukarikesha. Kuko dufite byinshi byo kuganira. Aha, ubwo se. Maribo, ongera wigame ngo usubizeho iki gitambaro turiye ko wenda uwo muriro waza kugabanuka. Ahubwo sinongera no kubyuka. Ibaze ko nkomeza kumva iseri kandi ndyamye melodi. Uzi ubwangeze mu kanya wikubise hasi ubwo wari ugiye kuri wese. Yaba mu nda harekaga kumbabaza. Nisesemi kagabanuka wenda narya nkagarura agatege. Yenda nabona iseri rishira. Yaba siri he. Zani base melodi. Ndabyifata n'umuntu koko. Maribo, genda wano igihe kigeze ngo ujye kwa muganga barebe ikibazo ufite. Ayiwe, Melody.
uzi ni utangiye kwira twagerayo bafunze kwa muganga se bajye bafunga ibyo ari byo byose haraba bari kwizama ahubwo reka ngufashe kwitegura Mariro oya Melody byihorere rwose ntabwo ni ngombwa pe reka turetse ndumva biri kugenda bigabanuka aha waza kuremba ninjoro urumva bitatugura Mariro humura ariko ikintu kimpangayikishije ni kimwe ikiyese kandi ndabyibazaho bikanyobera pe sinzi niba ari byo bituma ndemba ni iki se kiguhangayikishije ku buryo umeru cy'amaribo sha Melody uzi ko ngubu nabuze imihango ngo gusa ntumva uko byagenze ye baba we Maribo uti iki sha niba ari ukugira ngo wumve ikimvamo va muri iyo mikino Maribo rwose iyo mikino ntago ari myiza ngo se naba nkubeshya ngo bimarire iki koko Melody uzi n'ukuntu nimpereye na mikino ndimo pe byo nkubwira ni ukuri mana yanjye Maribo ndakumva ntumbwire ko ubwo se kuko waba ari wihebeye ugatinyika kongera kurangara kugeza ubwo umwe hamugashyikirana yego mana yanjye Melody uko bizi koko ari ikintu njya nguhisha Maribo banze umbwize ukuri koko kuri ko ariko ubwo niba waratwaye indi nda kandi na Erikira kiri muto ariko se nakanya wawe wibagiye ibibazo byose wagize kubera gutwita Erikira mu buryo butunguranye none urongeye simbyumva sha Melody sinanze ko nawe wanshinyagurira gutyo urabona ukuntu ndeba nkaho nakubereye indyarya oya Maribo nawe wabyivugiye ko ntacyo tujya duhishanya wambwije ukuri koko niba ari byo tukamenya uko twakwitwara hakiri kare ubwuzi ko hari undi muntu wabimbajije ngo Mariboru yose arashyira asubize Melody nshuti y'akadasohoka wanga kamwe mama hoyemo igisubizo ni kiza kirabikihe naho ubutaha iki gice maze kumva cyahembwe na Ingabire Laurence ufite ikibazo cyangwa igitekerezo watwungura wakohereza ubutumwa bwawe kuri telefone igendanwa 0788830816 cyangwa ukabohereza kuri interineti kuri adresi ikurikira musekeweya@yahoo.fr ushobora kandi no gusura page yacu ya Facebook ariyo musekeweya Rwanda kimwe nuko wajya ku rubuga rwacu ari rwo www.musekeweya.org cyangwa kuri channel ya YouTube yitwa ikinamico musekeweya official ukahasanga ibice bya musekeweya musekeweya Nyemeza mauru, usitangwe, haru bango nisimera. Tubahaikaze, shuti mwese, muduteze yombi. Kuri umugoroba, Musagara Andereya, araganira n'umukunzi wa Musekeweya yasanze ibumbogo mu karere ka Gasabo ni mu mujyi wa Kigali. Yamubwiye impamvu akomeje gukurikira ikinamico Musekeweya. Uraho neza? Muraho. Wakwibwira abaduteze amatwi? Nitwa Mukamana Sandrine. Musekeweya se wayumvise kuva nka ryari? Guhera 2016. Nani uracyayumva? Cyane. Ni iki se cyatumye ukomeza kuyizirikaho? Impamvu rero njye nyikunda nk'urugero nko kuri Batamuriza na Shema, ni ababyeyi beza, ni abantu batwigisha neza. Nkumva mbese bitumye nyikunda bitewe n'inyigisho yabo. By'umwihariko se Shema na Batamuriza bumva ko gufasha wiki? Impamvu rero njye numva bafasha. Na abantu barwubatse bace mu gihegezo byinshi ariko hagati yabo nabo bakomeza kwihanganira na bituma n'umuntu ware wese ku ruhande yaba yubatse rwo shobora kugendera nko kwibatamuriza na Shema gashobora kuba yakwihangana ibyagezo genda bica hirya no hino hagati y'urugo rwabo hanyuma se ahangaha turi Bumbogo haba hari abantu bitwara cyangwa se bameze nk'abakina nkuru muri Musekeweya cyangwa se nk'ibikinwa muri Musekeweya barahari ntago babura nkabazana inka bazane nka inanga barahari ntago babura barangwe n'ikize ibyo byose nubwo mu nzira batabyerekana ariko nk'abantu babaturanye wenda tuba duturanye tuba turaye imyitwarire yabo niyo mpamvu rero tubagereranya nkabo nibazane nka gusa bahari b'imico myiza nabo barahari rimo nk'abahindutse wenda bari bafite imyitwarire mibi bahindutse nk'abarutaganira bahoze ari nkabo mbere ariko ubu ngubu n'aba papa beza barahindutse abona ko ibyo bari gukora atari byiza basubira mu murongo mwiza
Arakoze cyane Mukamana Sandrine ku kiganiro atanze. Mbere yo gusoza, reka dushimira bari banditse bose tutabashe gusomera ubutumwa kubera gahunda. Ibitekerezo byanyu byatugezeho kandi twarabishimye. Namwe abari baduteze yombi turabashimiye. Dukomeze dukomere ku ngamba zo kwirinda COVID-19 bityo turengere ubuzima bwacu n'ubw'abandi. Kuri mikro mwari kumwe na Rukundo Charles Rwanga. Tinha nessa mão, tu se tão bem, haru bando de cimera.